video yacu y'uyu munsi secret number 10. Wowe uri mushyashya kuri YouTube channel yacu, gira ngo wabanze ugakora subscribe then ukareba video zabanje kugira ngo umenye iyi ngiyi nayo aho tugeze. Kubo tumaranye iminsi nabo ndabashimiye, tumaze kuba benshi kandi ndizera nashidikanya ko amasaha tumaze iminsi dufata ari icyo ariko. Niba rero waramaze gukora account yawe, ukaba waratangiye gukora CV yawe, hano hari akazi kagutegereje. Umunsi w'ejo twarebye uburyo ushobora gukora logo byoroshye ukoresheje Canva template. Uyu munsi rero ndashaka kujya nkwereke akandi kazi kaba kari kuri upwork kandi koroshye. Ako kazi ni akandi rero, ni kurimuvinga ama background mu mafoto. Kwa kundi baba bamufotoye amafoto ariko bajya kuyedipinga bagakuraho hamwe bamufotoreye bagashyiraho ahandi. Ibyo ni ibintu bikoreshwa cyane. Uyu munsi hari ikiraka kiri kuri Upwork, ni umuntu washyizeho ikiraka ashaka abantu babiri bamukorera mu kweditinga amafoto. Nta kindi kintu bagomba gukora ni ugukuraho ama background gusa, nta kweditinga ifoto, gukuraho background gusa. Kandi ikintu ategeka ugomba kuba uri gukoresha AI. Nk'uko ubibona ni abantu babiri bazi gukoresha AI image editing bagakuraho ama background yonyine. Noneho urabona ko akeneye abantu bari hagati na hagati badafite experience nini cyane ariko nanone bazi ibyo bakora, akajya bahema amadolari 5 ku isaha. Ubwo ni ibintu bigera muri 6 hano iwacu, ukora wibereye kuri mudasobwa mu nzu yawe. Noneho ariko avuga ko ari ikiraka cy'igihe kimwe kigahita kirangira, ariko kugira ngo aguhe kano kazi azabanza kubaze ibi bibazo bine. Ubwo nimba hari platform wigeze ukoresha za AI zikuraho background, ari nayo mpamvu y'iyi video ngira ngo mbanze nkwereke AI ebyiri wakoresha ukuraho background kugira ngo ibibazo ze kubitsinda neza. Ibindi byo ni ibibazo bisanzwe. Ubwo rero twagiye ngiye kukwereka uburyo bakuraho background, ahasigaye ibi biraka, ahazaza bindi uzajya ubonaho byose, uzajya uhita ubyapplyinga ubone amafaranga. Twagiye. Ni ukuvuga uburyo bwa mbere ushobora gukuraho background ku ifoto ni ugukoresha Paint 3D. Iyi ni application iba iri mu ntuza mu mashini yawe, ntabwo ukeneye kuyidownloadinga. Icyo ukora uraza ugafungura Paint 3D ugacreatinga new page. Iyo umaze gucreatinga new page, ikiba gikurikiyeho ni ugufungura ya foto ushaka gukuraho background. Ubu ndagira ngo usobanukirwe kari akazi icyo uba ugomba gukora, umenye ndetse na AI ebyiri ushobora kuba wakoresha kugira ngo ikiraka nka kiriya ube wagitsindira kandi ugakorera ari amafaranga buri saha. Noneho icyo ukora uza hano kuri menu ukopeninga ifoto ushaka gukuraho background. Hano kuri browser shakemo, yes, reka dukoreshe iyi foto. Urabona ko urayifunguye. Ukimara kuyifungura, ikintu uhita ukora nta bintu byo gushyiramo ubwenge bwinshi nka bimwe bya Photoshop ngo byo gukata ifoto, oya, icyo gihe ugiye kwangiza amafoto y'umukiriya. Uraza ugakanda hano kuri Magic Select, warangiza ukegereza zino mpande, ukazegereza inoza ishusho ushaka gusigaza mu ifoto, ugasa nkaho wegereza cyane ariko ntukozeho. Warangiza ugahita ukanda next. Urabona ko iselectinze ifoto yanjye ahantu iri background irayise kandi yayiselectinze neza. Bivuze iki? Bivuze ngo ubungubu nidukanda hano done, turaba dufite ubushobozi bwo kuba twajya dukura iriya foto tukayitandukanya n'iri ya background. Nzembe kwereka, urabona ko ifoto irimo kugenda ukwayo.
bivuze iki? Urayikopia, urabanza ugakora niyu, wayikopiye, urabanza ugakora niyu, ya yindi ukayifunga, noneho ugakanda hano kuri Canva, runo rupapuro rukaza ari Canva, warangiza ugapestingaho ya foto wakopiye. Urabona ko ndayipestinze, noneho nshobora kugenda nyigabanya kugira ngo ize gukwira ku rupapuro nakoze. Urabona ko ifoto yanjye iri ku rupapuro neza. Noneho nkegereza ino canvas yacu kugira ngo yegere ifoto neza, kugira ngo yegere ifoto neza. Aha. Noneho iyo umaze rero kuyishyira ku ifoto gutya, ikiba gikurikiyeho ni ugusavinga ya foto, ariko ukayisavinga nka PNG. Ujya hano kuri menu, ukaza kuri Savers, ugahitamo kuri Image, warangiza ukareba hano neza ko harimo PNG, ugasavinga ifoto kuyisavinga. Tuyishyire kuri desktop. Yes. Noneho ndagira ngo nkwereke ubundi buryo bwa kabiri kugira ngo ugire experience nini cyane. Ubundi buryo bwa kabiri ukoresha online tool. Online tool nayo ya AI. Uraza ugasachinga remove BG cyase remove background, warangiza bahita bakuzana kuri uru rubuga rwiza cyane rwihuse. Icyo utandukaneho na Paint3D rwo urukoresha ufite internet. Mu gihe Paint3D ari software irimo mashini yawe isanzwe irimo kandi idakeneye internet kugira ngo igufashe. Hano rero uraza ukakuriraho ya foto ushaka, ya foto umukiriya yaguhaye. Niye urabona ko AI iri kwanalizinga ya foto imaze kudukuriraho ya background. Warangiza nta kindi kintu ukora usibye kudownloadinga ifoto yawe, ukaba wahita uyihereza umukiriya ako kanya. Ikindi kintu gishoboka hano, ushobora kongeraho background nko mu gihe umukiriya yagusabye kuzashiraho n'ama background. Uraza hano ukajya kuri add, ushobora guhitamo gukoresha kara amabara. Ubwo ni nkiri kawenda hano urabona ko ihita igira background y'ibara risa kuriya. Najya kuri foto, nahitamo wenda nkaka. Yes, urabona ko ni agafoto keza cyane. Noneho rero ubwo ndagira ngo ugende utangire witoze gukoresha izi AI, noneho ibindi biraka by'ubutanga biriya bizaza azaba ari ibyawe. Ore subscribe, batarakora subscribe, abakoze subscribe nami mukomeze mukore share, mukore like, kandi mujye no muri comment mutubwire n'izindi video twabakoreraho.